n'abanyarwanda nabo kuko bagira inshuti zabo bagira erega n'ubuhahirane barahahirana buriya abarundi ububajije abarundi bo mu Kirundo abarundi bazakayanza abarundi muri ibyo bice bihana imbibi n'u Rwanda n'abanyarwanda begereye Burundi ikintu cya mbere bakwirahubwira ko ibintu byo gufunga imipaka ari ibintu bibi bashobora kwamagana bakaba banavumira kugahera ariko n'abarundi b'incarwenge nabo birabababaza ariko birababaza cyane kuko niba dutanze urugero se rw'igihugu kirebana n'ikinda y'ingwe ntigifunge wowe nta kibazo umuntu afitanye urafunga iki ese ubundi ugiye gukoza ikibazo ubwo n'ubundi bifitanye n'iki si ibyo gifatika kiraho kinahari kuko abaturanyi ntabwo babura gukomanganya amahembe nk'uko tubizi ese ubundi gihari kitajya uyu munsi numvise minisitiri w'abanyamahanga avuga ati ntabwo tuzafungura imipaka niba taduha abagerageje gutembagaza ubutegetsi ariko mwibuke ko n'abarundi bafite interahamwe zisha abarundi icyo gihe bari mu ishyaka rya Frodebu bari barahungiye inaha bisha abantu harimo abokeje abantu ku mishito harimo batangije sisiteme yo kuvanamo abantu imitima ibyo birazwi ahubwo nuko wenda leta y'u Rwanda itagaragaza amazina yabo njye nzabaza muri komisiyo ishinzwe kurwanya jenoside wabaza muri minisiteri ya ruguru hano muri minisiteri kuko buriya minisiteri barakoze ubushakashatsi biri dokumante nibuka ko n'umwe mu ndongozi z'i Burundi bigeze gushaka cyo kubera umwanya yari afite icyo gihe barakomaka mu bati tubyihurire eske mutekereza ko kuvuga abangaba muvuga abandi iyo mbare ba Hussein Rajab n'abandi kadhalika nasobanukiwe sibyo mutekereza yuko uyu munsi wa none u Rwanda rugaragaje ngiye kukwereka iletre uyicecekire uzagire document uzayigire document metallic nzakajya akantu kanye nzanye uzajya ukagendana umunsi uzatinyuka kugashyira hanze uze ndabikwereka uze kuyisoma iri enterine ntumbaze uko nayibonye ntabwo nyemera mu gushaka document metallic nanjye ariko ibyo mbona ntumbaze iyo mbikura se urashaka kumbaza ibyanjye nanjye none se nkaguhe cyangwa nkakwima kampe rwose binsabe nkibike binsabe wana ako kadokima metalike metalike ko ntabwo nzagashya aha rero nicyo nshaka kujya nkirebe nicyo nshaka kujya mbwira abavandimwe b'abarundi ntabwo ari u Rwanda rufite icyasha gikomeye Burundi kurusha uko Burundi muri reality iyo biza kuba ku escalating umubano rwose nyine icyubahiro nawe urabizi pe cyuko hari bamwe mu ndongo z'i Burundi bakoze jenoside yari kure yinahaze yes ntabwo yari kure subiramo urebe bamwe mu cyo gihe mu rwaruka rw'abarundi rwari rwarahungiye mu nkambi za Kigeme abakoze ibyo bakoze mu Bugesera my dear hari na technique zakoreshejwe muri jenoside n'intera hamwe n'abandi bari bari kumwe bigiye kuba ku mpunzi z'abarundi ari ibintu biri politiki iri abo benshi intamba hano ubutegetsi bumaze gutembagara benshi bahise nibo bagiye mu ishyamba ibyo sugira ngo ibyo byaribagiranye amateka aba yanditse Kiziguro ibyabire Kiziguro ubidokumentize impunzi z'abarundi zari zihari ibyo zakoze birazi zari zivuye Rukomo zari zivuye Rukomo ibyo rero uyu munsi wa none nuko abantu bamwe babitinya kubivuga reka nkubwire nyine icyubahiro hari igihe abantu birengagiza ibintu kugira ngo umubano w'abantu ubeho ariko nina kubundi bigenda ubwo rero kujya gukomeza niyo mbare rararara twebwe abicanyi batwiciye abantu bangana iki bari aho ngaho muri leta y'u Burundi reka tuze tubwizanye ukuri ariko mutabara urabizi ko njye ndi umugenzi wowe ubwo rero uteza akaduruvayo muri Kenya ntabwo usobanuye guteza akaduruvayo icyo bivuze wowe uri muri generation twita se nakwita na mireniyo warayirenze wowe uri mu yihe ndi muri Gen Z gutezi ndi muri generation Z we wowe uri muri generation X uza kubireba uri muri generation ya nyuma yo kujya utwawe ubundi ugasezera abantu icyo njye namenye ni uko yamusubije yambwiye ati nta munyarwanda n'umwe utemerewe kuza mu Burundi ati ndishimye kuba nongeye kubona umunyarwanda mu Burundi gatoya ati kandi wimuvugira twanezerewe cyane umutekano ni wose mwakoze cyane uyu munyarwanda utivuga amazina nyuma ikibazo mbere na mbere mbanje kubashimira uko twakiriwe twanezerewe cyane umutekano ni wose mwakoze cyane hanyuma ikibazo cyanjye nta munyarwanda n'umwe yankiwe kuza mu Burundi Rwandere irakora imbibe hajya ku rubibe rw'u Rwanda ni ikibazo cy'umutekano gusa ntimuvuge ngo ifaranga ry'u Burundi ryataye agaciro nagira ndabwiye ko ataye agaciro ryataye
ifaranga ry'u Burundi genda mubaze mu karere ngaha aho ubuzima bworoshye ni ngaha i Burundi niho buzimbutse bose mubabaze n'ubu mubaze abavuye hanze aho ufise ibihumbi mirongo ibiri mu Burundi urafungura neza nibaza ko ari hangahe ufise ibihumbi mirongo ibiri ufungura ibihumbi mirongo ibiri by'amarundi Jessica Nyachesa ndumu East African Youth Ambassador waturutse mu Rwanda mbere na mbere mbanje kubashimira uko twakiriwe twanezerewe cyane umutekano ni wose mwakoze cyane hanyuma ikibazo cyanjye ni kuri uru rugendo muvuyemo nagerageje kubaza amakuru bambwira ko no mu bo mwasuye harimo aba entrepreneurs ariko baba artiste kandi nawe nigeze kukumva uririmba byashimishije cyane nari nakubonye ariko nishimiye kubona in person noneho rero nifuzaga kubabaza afurika ni umwe mu mugabane uri imbere iyo tuje mu bya art mu bya entertainment ese urundi muri urugendo mukomeje hamwe na peage nubwo mwabasuye aba bahanzi ni izihe ngamba ziriho kugira ngo noneho bagere ku rwego rwa afurika barurenge bagere ku rwego rw'isi bakuremo aya mafaranga twahoze tuvuga duteze imbere uburundi bwacu duteze imbere afurika nibibe entertainment gusa murakoze cyane urakoze icyo wahereye ko kuko ugwaruka bwo mu Rwanda nago rumaze iminsi ruzaruranyandikira rumbaza ibibazo hanyuma benshi ngo twugurure imbibe ndababwira nti nta munyarwanda n'umwe yankiwe kuza mu Burundi Rwandere irakora imbibe hajya ku rubibe rw'u Rwanda ni ikibazo cy'umutekano gusa icyo nacyo aho kiri kirazwi ni ukuvuga yuko nezerejwe no kubona ko inyishu nari natanze ariyo umunyarwanda yashitse mu Burundi iyo natanze ni byiza cyane hanyuma uravuze ku byerekeye aba rero b'abanyatugenegene twarababonye nibyo harimo Ria ari gushaka kubishyira muri Faransa atabizi yavuga ibyaza uriya mukuru uriya mu ambasaderi wa East Africa niba sinzi ibyo aribyo ariko yashaka kuvuga ibintu agashaka guhita abishyira no mu Gifaransa kugira ngo birahure ahubwo se ko numvise yakuvugiye mu Byongereza nubuze ati se Burundi bwacu ok izi who knows ariko uko biri kose wenda abamuzi baraza kumutubwira ntuzagira icyo ntoyemo nicyo nendaga kubaza uvanye imiki mvanye mu kuntu nta munyarwanda ubuje kugira Burundi hajye nta badishwe ibiti kandi mipaka ifunze ifunze zo bagenda kote ariko iyo gagano karanyije cyane imipaka uko biri kose burya ni kirere ni ikibuga cy'indege bari imipaka yemewe ariko abarundi benshi n'abanyarwanda benshi bakoresha imodoka bakoresha ubutaka barigaba urumva ubwo rero kuvuga ngo aba ngo baba bari kumwandikira bababonye bamubwira ko abona umushuti wacu wigeze kuzana n'abanyeshuri gusura ahangaha abamubwira tudereba ari kumwandikira ariko ejo guyanze kunsubiza yandikira nyine cyubahiro nyine cyubahiro ariko baramwandikira bivuze ati urwaruka rw'abanyarwanda rugere runyandikira ariga nafungura imipaka umwe mu muzi abarundi zakoze jenoside mu mayaga zakoze jenoside mu bufundu zakoze jenoside hano za kizigura zari zivuye mu nkambi ya Ngarama bakoze jenoside mu Bugesera n'ibindi bitandukanye sibyo hano za Kamonyi ariko muri abo ngabo harimo amazina tudashobora kuvuga uyu munsi wa none wenda kugira ngo tudakoma rutendiri rero ikintu mbasaba ni kimwe please ntimutekereze ko ibyo bintu biba byaribagiranye ni ibintu biri documented hari n'amafoto y'abantu bamwe bafitwe bari mu gukora ibyo bakoze ibyo rero mezami ntabwo twabyibagiwe wa mugani wa mwana ukunda kwandika kuri internet twaracecetse gusa twaracecetse wenda kugira ngo amahoro asabe buryo hari ibyo wirengagiza ariko uyu munsi wa none iyo wumva umuntu avuga ngo urumva ngo ibiki n'ibiki seriously iyo leta yendaga kuguha ni leta yanditswe internet yandikirwa bunyoni icyo gihe yari akiri minisitiri w'intebe ndaza kuyiguha niba nawe utaye intanze ahubwira batari ko aba bantu baradusaba natwe ni ibintu ni ibanga ryagiye hanze bigaragare ko habaye ibiganiro hagati ya leta y'u Rwanda n'u Burundi niba koko ibyo nkubwira
urumva ariko kuri kumwimere nshizaho aka kantu niba koko kugira ngo atazagira umuntu ushyira imbere asendari azavuga ngo yaravuze ngo yaravuze oya niba koko yavuze yigingisi if that was the I mean that was the fact bigaragara yuko habaye ibiganiro bikanagaragara yuko hari uruhande rushoboka rwo ariko namwe hari abantu bakoze genocide mubaduhe tubasambishe ubwo nukuburanisha noneho iyo leta iravuga ngo biragaragara yuko nitubikora turaba dutanze ba compatriote bacu turaba nka kubagambanira none tubigire gute nzayigusharinga urebe kandi ntekeza ko ari umwimerere iyo fuite yabayeho izo intano urumva hari hagati y'inzego zandikirana hagati niba yabaye nyine iba yabaye abatabaye kubika amakuru urumva icyo gihe bandikiragaho perezida ashobora kuba yarandikiraga a primatire bari mu kuganira kuri situation uburyo bayi containing rero ibintu biraguruka bigwa mu biganza bya Kenis ntumbaze hawo nakuye kuri document metallique ibindi rero rwose mumbabarire rwose byari ngombwa ko ibintu mbivuga uwo bibabaza bimubabaze ariko reka si uko wenda abanyarwanda ari bambitswe icyasha ko ari ari abantu babi ku Burundi batekereza inabo Burundi no ariko nanone yes kanjye mvuga ubu koko kanjye nkubwira nanjye inabi inabi iri hagati y'abarundi basanzwe n'abanyarwanda ni icyo nagiye kubwira niba ibintu biri mu banyapolitiki mu hejuru bifite uko biganirwaho ntibikwiye kugira ingaruka ku muturage uhinga ibijumbari yahepfo yes utekereza kubyambutsa akabigurisha gatanu imyembe cyangwa satani indagara izo ndagara bavuze kera uretse ko ntazi nazo ntabwo ibyo bikwiye kuba bigira ingaruka ku muturage urewe hasi ngiye ndigirira inama nyine icyubahiro n'abandi banyacyubahiro baduhagarariye mbere na mbere ibi bintu ubwabyo n'uwabyumva yabiseke ibihugu bivuga ururimi rumwe ibihugu bisa nkaho njye ndakubwira maze njye bampaye n'imbaraga imipaka ndayivanaho bose njye kimba nkubwira turage ba n'izo ndagara nubwo wenda bazidukuriye ariko ntituzifatira ubuntu turazigura ariko kundi ndagara ntabwo ari njye uzikunda abaturage bazikunda ko zifite ibyo zirwanya ariko turazigura n'amafaranga tubaha wagiye ukarya intusa isambaza hagiye ngiye ibintu garutabura ari garutabura ari ubunyama bupfuye n'abyanda isambaza sinda zikura hehe nabo ari abantu bashaka ko mpamagara ariko ntibihangane nta n'umwe ifungurira umurongo mbona ubuzima bwose dukunda gufungura umurongo hari ibintu tuganira twitekereza ko biba bigoye kugira ngo umuntu abitange ibitekerezo hari n'ubijyamo akatuyobya hari n'ubijyamo atabishoboye ariko mu kanya bikamutesha agaciro mu kanya ndashaka mpamagara Sadate Sadate